Ndetse haburaga gato kugira ngo n'isura y'uyu bayibone, ari we nde? Wa wundi basize igipesu cye, ari we Barini. Bakibona igikumwe cyawe, bashyira mu mashini, isura ye bakayibona. Bivuze ngo haburaga gato isura ya Tokyo bari bamaze kuyibona. Abapolisi babonye isura yariyo, habura gato ngo babone n'isura yande? Ya Barini. Ndetse bari bamaze no kwibona. Dore amazina ye ni Andres de Fonoreres, ko n'ubundi Rashari amasura buze kugenda yabona. Ariko ikintu cya mbere bibazaga ni isura ya porofesi utarazi. Urumva yari yageze, yari ahantu muri iriya garaje, haburaga gato kuri polisi ngo isura ye nayo bajye kuyishushanya. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Porofeseri yarageze mu igaraje, wa mukanishi yari yamubonye. Sasa buriya rero iyo umuntu yakubonye ujya kuri polisi, tekinoloji yaraje, ukajya uvuga ati: "Umuntu abonye rero yari afite agasura kameze uku, amazuru ameze uku, amaso manini cyangwa mato, imisatsi gutyo." Bakagereranya isura, bakayikurura, bagahuza n'isura bafite mu mashini, birangira bakubonye. Porofeseri nawe bari bamubonye, ngo isura ye haburaga gato ngo bayikurure kuri polisi bayishushanye. Umukino byasa nk'uwo porofeseri yari ayoboye, haburaga gato ngo isura ya porofeseri uyu mupolisikazi inspector Rasheli nayibona, umukino wa biriya bisambo uri kuba urangiye, kuko porofeseri afashwe biriya bisambo ntabwo byakwisohoramo. Hariya tindamo abaturage nabo byabarambiye, bavuga ati: "Si ibyo bisambo bizamaramo iminsi ingana iki muri iriya banki?" Kuko iminsi bamara muri banki uko iba myinshi, niko bagera ku ntego yabo yo gupurintinga amafaranga menshi, kuko ubu ngubu amafaranga bapanze yo gupurintinga ntabwo ziriya miliyoni bahita bazuzuza, nako ni miliyari. Sasa umupangu barawupanze, bavuga ati: "Ni iki kizatuma tuguma muri iriya banki polisi itari kwinjiramo?" Umunyabwenge arabwira ati: "Tuzacukura hari ahantu ubonye bahereye dutangira filime bari gucukura." Ngo bazakomeza bacukure, nibagera kuri metero 13, polisi izatangira kubumviriza ikoresheje ibyuma kabuhariwe byabo, bamenye ko ibisambo ariho hantu bigiye gucikira. Nabona barabizi, ibisambo birabizi ko polisi izahita ibumva, ariko akababwira ati: "Polisi izaba yiteguye ko ari aho turi bucikire, ariko mu by'ukuri siho tuzacikira, tuzaba turi kubarangaza." Rero bazaca umwe kugira ngo tujye muri iyo tunnel, kuko iyo tunnel yo isanzwe icukuwe. Icyo bakeneye ni uguca muri vault, ahantu babika amafaranga. Bazinjiramo bariho bacukura, bahite bagwa muri iyo tunnel isanzwe icukuye ihari. Bari kwiga kuri Barini, Barini bari kumwigaho. Barini batangiye kwiga ku burwayi bwe, ariko pana bwa burwayi vuge ngo wenda ngo umuntu gasanzwe arwaye tifoyide, malariya, ibi, oya. Uburwayi nyine bw'uwo mugabo, kwa kundi bavuga ati nk'ikibazo cyo mu mutwe, okay, nk'ikintu cy'ikibazo yaba afite mu mutwe, ukuntu nyine uburyo abonamo ibintu, uburyo atekeye, ni narcissistic. Mbega ni ba bantu uba usanga yiyemera byahatari, ariko wa muntu wumva ko adahara abandi ntacyo bakora, mbega wa muntu uba wumva ari we byose. Ati uwo mugabo niko ameze. Hari abantu ubundi baba bateye gutyo, ariko umuntu ateye ari nicaye ntacyo wabihinduraho, nawe ubwo atabyikuramo. Ati uwo mugabo niko ameze, yumva ko ari we kampara. Mbega wa muntu ndetse afite n'ikindi kibazo cyo kumva yuko ari we wirebaho gusa, abandi bose ntabwo aba abitayeho, niwe byose nyine, abandi ntabwo abitayeho, ntabwo mbega bareba ko icyo yakora gishobora kubabaza mugenzi uri hafi aho, oya, wareba ibimufitiye inyungu gusa. Aba yikunda, yibona, yishyira hejuru, bitandukanye na byose muzi ibyo polisi. Ni nako hano kuko ari kwiyerekana, ngo uwo mugabo afite ukuntu yavangiye mu mutwe ku buryo atabasha gutandukanya icyiza n'ikibi. Wa muntu nyine ukora ikintu kibi ntamenye ko ari ikintu kibi yakoze, nka bwa bukobwa ujya ubona bukora amahano, bukora icyaha, warageze ku rwego aho ukora icyaha ukumva ko nta kibi wakoze, uri gukora ikintu cyari gikwiye. Ukabona umuntu avuga ikinyoma yeruye, ameze neza, nta kosa ririmo, ukumva umuntu arabeshya, ukabona ameze nk'umumarayika kandi ari ibandi. Sasa uyu mugabo nawe ukurikije n'inkuru ari kuvuga hano, kuko urabona ko ari kameze. Ah, habaye ikibazo, mugenzi wanyu bita Monika yaje kwicwa, ariko nyine ajya kwicwa, wagira ngo ari kuvuga ijambo ryubaka. Mbega ntabwo azi ko ijambo ari kuvuga, disikuru ari kuvuga hano ari mbi, azi ko ari nziza bitewe n'ukuntu ari kuyivuga. Murebe, wagira ngo ni umuminisitiri uri kuvuga, ari umuntu mwiza cyane cyane abantu atazi. Wa muntu mbega uba ushaka gushimwa, nshimwe nshimwe, nayo iri mu mico afite. Wa muntu uhura n'abantu, cyane cyane abantu atazi, agashaka guhita biyereka, yibonekeze nyine, abereke ko ari umuntu mwiza, ari we miseke igoroye, mbega biyereke kundi kuntu. Uwo mugabo ngo niko ameze nyine, wa muntu uhura n'abantu ukabona yavuze cyane, yaciye bugufi, yagize ate, kandi tumuzi. Mwe nizo bagezeho bapurintinga. Ibaze igihe twatangiriye filime, bano bantu bafite gahunda yo kwiba miliyari 2, ubwo ni miliyoni 2,400 by'idolari na miliyoni 400 by'idolari. Bamaze gupurintingamo miliyoni 300, kandi ubwo ntako batagize, bari gupurintinga amanywa nijoro, kuko bariya nta note nini bagira, usanga amayero ari inote y'100, ya 50. Urumva ni ibintu biba bigomba gutinda, kuko ni ubunote buto buto bugera bukuzuza miliyoni. Urumva ni ibintu byinshi. Sasa igihe bahereye n'akavuyo kose banyuzemo, bamaze gupurintinga miliyoni 300, kandi barashaka miliyari 2. Uyu mugabo Barini, ikintu cyose mumuziho mugishyire mu itangazamakuru. Sasa amakuru babonye, uyu mugore nawe bigeze kumusebya, bamwandarika mu itangazamakuru, nawe aragira ngo kiriya gisambo babonye cya Barini bakivugeho mu itangazamakuru. Igisambo byagerageje kuba, biriya bisambo byagerageje mbega ko byangaragariza ko njye ndi umuntu mubi, bimusebye nkaho inari filime. Mbega abaturage batangiye kwibonamo biriya bisambo kurusha uko byibonamo bano bapolisi. Reka natwe tubasebye, noneho turebe uko abaturage babafata. Uriya mugabo numushyira hanze, ugashaka kugaragaza ko uriya muyobozi w'abagizi ba nabi ari ba bantu biyemera, bumva ko bashoboye byose, nta bufasha bw'umuntu baba bakeneye, ndakeka abaturage ntabwo aribyo biri buze gutuma bagukunda. Ku cyacu abantu bakunda abantu nk'abo ngabo biyemera, bumva ko aribo bishoboye. Kandi koko kiriya kintu kiba ari cyiza iyo utarengereye ngo ukabye nka biriya bya Mundekwe. Oya nyine, ukiyemera ibyo uzi, ibyo ushoboye, apana kwiyemera ngo urengere n'ibyo udashoboye. Ati abantu muri iki gihugu bakunda abantu biyemera, wa muntu uvuga ati: "Njye ariko ndabishoboye, nabikora", kandi akanabikora. Ibyo abo bantu abantu barabakunda. Ati wa mugabo wari uri muri iriya garaje, ndagira ngo wumve amakuru sasa yandi. Wa mukanishi wari uri muri rya garaje ni Umurusiya, wa wundi washumurije n'umuporofeseri imbwa, wa wundi wanamubonye. Ati uwo mugabo twamuvugisha. Sasa ndagira ngo ukurikire filime ukuntu abantu bibeshya. Sasa kiriya kigabo cya Barini gitangiye gukeka umuntu ushobora kuba yaratumye igipesu cy'ikote rye rigaragara mu modoka ya Ibiza, kandi iyo modoka utarigeze yijyamo. Wabikoze ni porofeseri, niwe watayemo igipesu. Ariko uyu mugabo yatangiye kwibuka ko yigeze kubona cya kigoryi bita Denver cyamwambariye ikote kiryamye muri iriya modoka. Tayari ubwo uhita ukeka ati ni cya Denver cyambaye ikote, igipesu kigwa muri iyo modoka.